Mu gihe cy'amezi arenga atatu abagera kuri 570 batahutse mu byiciro bibiri bitandukanye bari mu kigo cya Mutobo gishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe bahoze mu mitwe yitwaje intwaro bavuga ko batari biteguye ko bazakirwa neza bitewe n'imyaka ari bamaze mu mashyamba. Kwakirwa ni ukwibaza mbese ninde nzakirwa nandi ko nta imyaka 25 umuntu amaze hanze abo twari tuziranye bose benshi bakaba bari hanze niyo batagira icyo bakubwira wikonsi urebere imyaka umuntu aba amaze hanze wateye kuti nzajya mu Rwanda amaze imyaka 25 nzabaho nte nzatangira nte nzatangirira kuki niyo tagira ubwo kuvuga ngo uzicwa tu simplement kuvuga ngo nzabaho nte nzatangirira kuki bigushaka gutera impungenge zo kugera gute zo kuvuga kuti ndagenda nkora iki koko twaje tuzi ko tutazakirwa neza urabona twari dufunzwe turi muri prison muri kwateri kandi bari baradufashe nabi twari tuzi ko batuzanye n'ubundi nk'ifungwa tugiye muri prison ariko twageze hano ntago badufunze batwakire neza bemeza ko inyigisho bahawe zirimo gahunda za leta kubanira neza nabo bazasanga ari impamba ikomeye bagiye gusubirana mu miryango yabo amasomo twafatiye ahangaha azadufasha kubana neza nabo dusanze adufashe ubuzima bwose wabugezemo kuba wakwihangira umurimo bitewe n'ubushobozi ufite bigashobora bikaguha kubaho neza muri sosiyete nyarwanda byo batwigishije ni byiza cyane byatubereye impamba n'inzira nziza tuzanyuramo kugira ngo tubashe kubana nabo dusanze Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Dr. Mukabaramba River yasabye abagiye gusubira mu buzima busanzwe kuzabanira neza abo basanze kugira ngo bazifatanye mu kwiteza imbere. Ni ukubategura kujya mu miryango yabo twateguye ubuyobozi kugira ngo bufatanye n'imiryango yabo kubakira urumva nk'abantu bavuye hariya hari ubwo bashobora kugenda bakabishisha ariko amezi baba bamaze hano mu by'ukuri izo gahunda za leta nizo basobanurira ni nacyo twabasubiriyemo kugira ngo bagende aho kuba ikibazo ahubwo babisubizo bitware neza b'intangarugero mu mutekano ahubwo bajye muri gahunda zo kwiteza imbere abagiye gusubizwa mu buzima busanzwe bagizwe n'icyiciro cya 65 na 66 batahutse mu ntangiriro z'uyu mwaka baturutse mu nkambi ya Equateur Kanyabayonga warungunaka Kisangani Komisiyo y'Igihugu ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe bahoze ari abasirikare ivuga ko abagiye gutaha bagomba kuzimenyekanisha mu nzego z'ibanze kugira ngo bazajye bashyirwa muri gahunda zose nk'abandi baturage ari muhirwa televiziyo y'u Rwanda imto mu karere ka Musanze